ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda kuri ubu ngubu abantu batandukanye bakomeje kwibaza aho dosiye iregwamo abakekwaho guhimba inyandiko zo kweguza umuyobozi wa Adepr yabigeze mbese abakekwagaho gukora iki cyaha byaba byarabagendekeye gute mbese ibyabo byaba bigeze he mbese kubera iki aba bashakaga kweguza umuyobozi wa Adepr ibi byose ni bikubiye mu makuru twaguteguriye icyo tugusaba nuko ari bamusi iki kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa abone ukakandaho n'akazu cya kahazu kagakanda kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato tuze tukubwire amaherezo y'abakoze icyaha cyangwa se yabakekwagaho icyaha cyo guhimba inyandiko igabije kweguza umuyobozi wa Adepr. Nongeye kugwa ikase nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda. Kuri ubu ngubu abantu batandukanye bakomeje kwibaza aho dosiye yeregewe urukiko kubakekwagaho guhimba inyandiko zari zigamije kuba zakweguza umuyobozi wa Adepr aho iyo dosiye yabigeze ariko kandi mbere yo kwibaza ibi ikintu cya mbere bakomeza kugarukaho ndetse no kwibandaho bibaza icyaba cyarateye aba bayoboke b'iri torero kugambirira gukora iki ngiki umuntu yakwita yuko ari icyaha kibi cyo gushaka kweguza umuyobozi wabo mu gihe ijambo ry'Imana ritegeka abaryemera ko abo kubahwa bakwiye kubahwa ndetse ko nta muntu ukwiriye kuba yatinyuka kubahuka umuntu Imana yahaye icyubahiro nk'uko byakekwaga ko abangaba bahimbye inyandiko yo kugira ngo bubahuke Pasteur Ndayizeye Isaie maze bamuhirike ku butegetsi batamushyizeho. Bamwe mu bavugabutumwa baheruka gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu bo mu itorero rya Adepr bakurikiranyweho guhimba inyandiko bagamije kweguza umuyobozi mukuru w'itorero rya Adepr. Kuri ubu bamwe muri bo bafungiwe muri gereza ya Nyarugenge ahazwi nka Mageragere ariko abandi muri bo bakaba baratashye cyangwa se bararekuwe. Kwa 27 Ugushyingo 2023 nibwo inkuru yasakaye mu gihugu hose k'abakristu b'itorero rya Adepr baba bashaka ko umuyobozi wabo yakwegura akava ku mwanya wo kuyobora iri torero. Aba bakristu bari banditse ibi ngibi basabaga yuko uyu mushumba yarekura nta mananiza ndetse bakavuga yuko bamushinja ibyaha bitandukanye. Icyakora byaje kumenyekana yuko abakoze iyi nyandiko batari abakristu ahubwo ari abahimbye iyi nyandiko bagambiriye ko baca igikuba mu itorero ndetse bakaba banarihirika. Ubwo rero ku itariki 27 Ugushyingo 2023 nibwo Pasteur Karamuka Frodwari, Pasteur Mazimpaka Janvier, umuvugabutumwa rwa Makuba Ezekiel Nubaha Janvier umukristu muri iryo torero rya Adepr ndetse na nyina Mubahizi Noheli abangabo bose bakaba baratawe muri yombi bakurikiranyweho icyaha cyo guhimba inyandiko bagamije kweguza umuyobozi wa Adepr. Icyo gihe rero ribu ibata muri yombi yatangaje yuko bakekwaho ibyaha byo guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano no kubikitso kuri icyo cyaha. Icyo gihe byakekwaga ko ibyo babikoze ubwo bahimbaga urutonde rw'abayoboke ba Adepr bagashyiraho imikono mihimbano bagamije ko basaba uyu muyobozi mukuru wa Adepr Pasteur Ndayizeye Isaie kwegura ku uyu mwanya ndetse bakagenda bamushinja ibyaha bitandukanye bikomeye cyane bagira ngo bakakaze iyi dosiye hanyuma aze kuba yafata umwanzuro wo guhita asezera ku buyobozi bw'iri torero. Icyakora ribu ntiyakwemye gukora iperereza ndetse nyuma y'iperereza rya ribu dosiye y'aba bose yaje kugezwa mu bushinjacyaha nabyo
birarebwa hanyuma ubushinjacyaha buza guhita bushyikiriza iyi dosiye cyangwa se buza kuregera urukiko iby'iyi dosiye mu mpera z'ukwezi gushize n'ukuvuga ngo mu mpera z'ukuboza 2023 nibwo urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwaburanishije ndetse rufata icyemezo kubirebana no kuba bakomeza gukurikiranwa bafunzwe cyangwa se niba bakurikiranwa badafunzwe urukiko rwategetse ko Pasteur Karamuka Frodouari na Nubaha Janvier barekurwa by'agateganyo mu gihe Pasteur Mazimpaka Janvier nawe yarekuwe by'agateganyo ariko ategekwa kuzajya yitaba ubushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa Nyarugenge uko rumuhamagaye urukiko kandi rwategetse yuko nyina mu bahizi Noheli n'umuvugabutumwa rwa makuba Ezekiyeli bafungwa mu gihe cy'iminsi 30 muri gereza ya Nyarugenge mu gihe iperereza ku byaha bashinjwa nicyo ryari rigikomeje kugira ngo bamenyekane ukuri mpamo ku byerekeye ibi byaha bakoze ibi kandi byateye abantu batandukanye kwibaza icyatuma aba bayobozi ndetse n'abakristo batekereza kuba bakora iki cyaha gikomeye gutya bagakora icyaha cyo guhimba inyandiko icyaha bikekwa ko baba barakoze ku itariki 10/11/2023 cyane yuko igibaruwa Kigali News ifitiye kopi yabasabaga cyangwa se yandikiwe uyu muyobozi wa Adepr isaba yuko yakwegura cyangwa se yakweguzwa kuko ibaruwa yari yandikiwe nyakubahwa umuyobozi wa RGB ndetse icyo gihe mu ibaruwa bakaba bari bashyizemo ibyaha bikomeye byashinjwaga uyu muyobozi gusa bikaza kuvumburwa yuko imikono yashyizweho y'abakristu iyi ngiyi atari y'abakristu ba nyabo ahubwo ari ibintu byagiye bigahimbwa byamara guhimbwa bikaza kuba bijya ahagaragara icyakora ripu ikaza kubikurikirana ndetse hagahita habaho igikorwa cyo kubata muri yombi kugeza ubu rero icyo wamenya kuri iyi dosiye y'aba bantu nuko kuri ubu abari bafashwe batagifunzwe bose kuko babiri muri bo bafashe cyangwa se urukiko rwafashe umwanzuro wo kubarekura ubundi bakazajya bitaba urukiko gusa abandi babiri bo baracyafunze kugeza kakanya kugira ngo habanze hakurwe iperereza kuri ibi byaha bakurikiranyweho icyaha cyo guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano gihanwa n'ingingo ya 276 y'itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange aba bakoze ibi byaha cyangwa se bashinjwa ibi byaha baramutse babihamijwe n'urukiko bahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5 ndetse n'imyaka 7 ndetse bagacibwa n'ihazabu ya miliyoni ziri hagati y'eshatu ndetse na miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se bakaba bahanishwa kimwe gusa muri ibyo bihano aya makuru kandi akimara kumvikana benshi mu bakristu b'iri torero bafashe umwanzuro wo gusenga kugira ngo basengere itorero kuko nta gushidikanya bahise bemeza yuko ari Satani watangiye kubarasa imyambi no kubagabaho ibitero simusiga kugira ngo haboneke umwiryane udasanzwe muri iri torero iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ishakiro rukumbi ry'amakuru y'isebo mu Rwanda turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone harebe masukandeho n'akazogera kahazuga kande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegurira no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi muhahe muronke.